Njye nitwa Kai Proctor. Indirimbo yiswe Tukiri Bato ya Adele, When We Were Young. Indirimbo nyizi muri comment, ukamfollowinga cyangwa ugakora subscribe, nkaziguha muri video ikurikira. Buri muntu wese akunda ibintu ukora, guhera ku kuntu uvuga kugeza ku kuntu ugenda. Buri muntu wese hano aba akureba, yitegereza wowe, kubera ko uba umeze nk'aho umuntu ari mu rugo, umeze nk'inzozi zabaye impamo. Ariko se basi uri aho wenyine kugira ngo nze mbe ndi kumwe nawe mbere y'uko ngenda? Kubera ko namaze ijoro ryose rirerire ndi jyenyine, kubera ko nari nizeye kuri wa muntu nahoze nzi. Wari umeze nka filime, uvuga nk'indirimbo. Mana yanjye, ibi biranyibutsa cya gihe tukiri batoya. Ngufotorere munsi y'urwo rumuri kugira ngo basi bise n'aho ari ubwa nyuma. Kandi tugomba kumenya ukuntu twavugaga tukiri bato, turakazwa no kuzasaza bigatuma tutakiruhuka. Byari bimeze nka filime, byari bimeze nk'indirimbo. Nari mfite ubwoba bwo guhura n'ubwoba bwanjye, kubera ko nta muntu n'umwe wambwiye ko uzaba uri hano. And I swore you moved overseas. Check. And I swore Ndarahira you wimukiye moved kure. overseas. That's Niko what you wavugaga said when igihe you left wansigaga. me. You still look like a movie. Uracyasa ariko nka filime. You still sound like a song. Usigaye uvuga, uracyavuga nk'indirimbo. Mana, ibi binyibutsa cya gihe njye nawe tukiri batoya. Reka ngufate ifoto muri uru rumuri, bimere nk'aho ari inshuro ya nyuma. Tuzasaza bikadutandukanya ntitunaruhuke. Byari bimeze nka filime, byari bimeze nk'indirimbo tukiri batoya, tukiri batoya, tukiri bato, tukiri batoya, yo, tukiri bato. Biragoye kwakira ko ibintu byose byagiye igihe wari uhari, byagendanye n'igihe wari uri hano. Ikiruta ibyo byose, igikomeza kumfata kikangora, ni uko ibihe byagiye. Ubu ntekereza ko nkibyitayeho. Ese basi wowe uracyabyitaho? Byari bimeze nka filime, byari bimeze nk'indirimbo. Ibyo biranyibutsa igihe njye nawe twari tukiri batoya, tukiri batoya, tukiri bato. Reka ngufotorere munsi y'uru rumuri, bimere nk'aho ari ku bwa nyuma. Kandi twagakwiriye kuba twarabimenye mbere. Twari tubabajwe no kuzasaza tugakura, bikarangira dutandukanye. Ubu rero ndababaye cyane kubera ko uku gukura kwacu byaradutandukanyije. Byari bimeze nka filime, byari bimeze nk'indirimbo. Njye nitwa Kai Proctor. Indirimbo nyizi muri comment, nkaziguha muri video bikurikira, ukabanza ukamfollowinga cyangwa ugakora subscribe.